Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo umuvandimwe. Uyu munsi ni umunsi w'isengesho, turasingiza Imana twifashishije Zaburi ya 43. Ni Zaburi ivuga amaganya y'umulevi utuye kure y'ingoro y'Uhoraho, igice cya 2. Mana yanjye ndenganura unkiranure n'inyoko y'abagomeramana, maze unkize abahendanye n'abagome. Mana yanjye ko ari wowe mfiteho ubuhungiro, kuki usa n'uwanyihakanye? Kuki nagomba kugenda nijimye umwanzi ansumbirije? Ohereza urumuri rwawe n'ukuri kwawe bijye binyobora inzira, maze bizangeze ku musozi wawe mutagatifu, aho ingoro yawe yubatse. Ubwo nzegera urutambiro rw'Imana, nsanga Imana nkesha umunezero wose, maze Uhoraho Mana yanjye ngusingize ngucurangira inanga. Mbe mutima wanjye, ni iki kiguciye intege kandi ukangiramwo amaganya? Izera Imana kuko nzagumya kuyisingiza, iyo mukiza wanjye n'Imana yanjye. Amina. Nzakomeza gusingiza Imana igihe cyose nzaba ngihumeka. Hari umuririmbyi wavuze ati, nzakomeza ndirimbe Imana yanjye, bimbere indirimbo, bimbere imbyino, bimbere umugenzo w'amahoro, kandi bimbere nk'injyana y'ubuzima. Nzakomeza ndirimbe Imana yanjye. Iyi Mana turirimba ni Imana ikomeye kandi ishobora byose, ni Imana itabara kandi irengera abayikunda. Nzakomeza nyiririmbe, nawe mutima wanjye wicika intege cyangwa ngo ungiriremo amaganya. Izera Imana mutima wanjye, kuko nzagumya kuyisingiza, yo mukiza wanjye n'Imana yanjye. Niwe nkesha agakiza, ntabwo nzamuvaho. Uhoraho ndagutakambiye n'umutima wanjye wose, nijugunye mu biganza byawe, kuko nzi ko ariho honyine hari umukiro. Nishyize iwawe, nishyize mu biganza byawe, kugira ngo umukiro utanga nanjye ungereho. Umuririmbyi yaravuze ati, nishyize mu maboko yawe Nyagasani, nkuragije na roho yanjye n'umubiri wanjye. Nanjye Nyagasani nishyize mu biganza byawe, nishyize mu maboko yawe. Umutima wanjye ucika intege, kuko umwanzi aba ansumbirije. Nyamara rero nta mwanzi ubaho Uhoraho uri, kuko Uhoraho uri Imana itabara kandi irengera abagukunda. Nyamara Uhoraho, uyu mulevi utuye kure y'ingoro arahangayitse, arababaye kandi arananiwe. Arashaka kugusingiza ariko akabura aho agusingiriza, maze akakubwira ati, Mana ndenganura unkiranure n'inyoko y'abagomeramana, maze unkize abahendanye n'abagome. Natwe abagenzi bagana mu ijoro, turakwinginze ngo Mana dutabare kandi uturengere. Mana vugana natwe kandi ibyo uvuze byumvikane. Mana, ndabizi neza yuko hari abagome batwanga kandi baturwanya. Hari abahora bahimba bacura imigambi yo kutugirira nabi, ariko ntabwo bazadushyikira, kuko uri Imana iri mu ruhande rwacu. Mana nziza rero, turakwinginze kugira ngo udukize ibituma duhangayika umutima, maze wemere yuko imitima yacu iruhukira muri wowe. Igihe tugihumeka tube turi mu buruhukiro, ndetse n'igihe tuzaba twavuyemo umwuka
tuzabe tuje kuruhuka by'iteka. Emera kutwakira turuhukire mu gituza cyawe Mana, aho ngaho ariho tuzajya twibonera amahoro y'ukuri. Nindangiza urugendo nzaririmba, ningera mu ijoro nzanezerwa, nyuma y'akaga kose nzishima nambaye ikamba, ndi kumwe n'Uhoraho. Mana, nindangiza uru rugendo nzishima. Nk'uko Zaburi itangira ibivuga, mfite inyota kandi mfite inyota yo kurangiza uru rugendo mu mahoro. Mana yanjye, ni wowe mfiteho ubuhungiro, ni wowe mfiteho ibyiringiro, kandi ni wowe ndangamiye. Nyagasani, ni wowe roho yanjye irangamiye. Mana yanjye ndakwiringiye, sinzakorwe n'ikimwaro. Nyagasani, ni wowe roho yanjye irangamiye. Mana yanjye ndakwiringiye, sinzakorwe n'ikimwaro. Wohereza urumuri rwawe n'ukuri kwawe bijye binyobora inzira, maze bizangeze ku musozi wawe mutagatifu, aho ingoro yawe yubatse. Amiringiro yanjye yose nayashyize muri Uhoraho, iyo namasanga maze yumva gutabaza kwanjye. Ndaje Nyagasani, nkora ugushaka kwawe. Ubwo nzegera urutambiro rw'Imana, nsanga Imana nkesha umunezero wose, maze Uhoraho Mana yanjye ngusingize ngucurangire inanga. Ubuzima bwanjye bwose nabushyize mu biganza byawe, kandi nizeye gutabarwa, kuko nkiri muzima mpfuye byose mbereyeho wowe. Uhoraho, ndabizi neza yuko udashobora kuntererana, kandi ntiwanjugunya, uri Imana yanjye. Ntabwo wanjugunya, kuko nta mubyeyi ujugunya umwana, kandi naho ndakarira ntabwo ndakarira ngo ugeze kure, kuko uzi neza yuko ndi ubusa imbere yawe. Erega mwene muntu ni ubusa. Uhoraho ntabwo wabasha kumurakarira, kuko ari ubusa. Nakuka gahumekwa akanya gatoya. Uhoraho ndagushima kutwihanganira. Mbe mutima wanjye, ni iki kiguciye intege kandi ukangiramwo amaganya? Izera Imana, kuko nzagumya kuyisingiza, yo mukiza wanjye n'Imana yanjye. Mutima wanjye, wikurwa umutima n'ibyo ubona, aho uri, aho ugenda, ibyo wumva. Erega ibyinshi biriho mutima wanjye ni ibigamije kuguca intege. Nyamara izera Imana, kuko nzagumya kuyisingiza. Mutima wanjye, witerwa ubwoba n'ibiriho, wikurwa kandi mu byimbo n'icyo ari cyo cyose kije, ahubwo shinga imizi muri Uhoraho, shinga imizi muri Yezu, maze ariho uguma kwibera. Nanjye kandi nzigumira mu nzu ya Nyagasani iminsi yose yo kubaho kwanjye,
nta handi nzajya gutura uretse ku musozi mutagatifu w'Imana, ku murwa isingirizwaho ubuziraherezo. Ndashaka gusingiza Imana mbikuye ku mutima, ariko ibicantege byo ku manywa na nijoro bigakomeza kunkura umutima. Mutima wanjye singiza Imana, kandi ntukagire na kimwe wibagirwa mu byo Uhoraho yaguhaye. Ujye uhora umusingiza, uzirikane ibyiza byose yakugiriye, kandi umenye ko atazaguhana. Ntabwo azagutererana. Mutima wanjye turiza muri jyewe. Mutima wanjye wikomeza gusimbuka, wikomeza kunyereka ko na bya bindi ari ibibazo, wikomeza kumbwira ngo na bya bindi ntibyarangiye, wikomeza kunyereka ngo bwa burwayi ntabwo buzakira. Mutima wanjye turiza muri jyewe. Mutima wanjye bona uburuhukiro muri jyewe, kandi nanjye mbona uburuhukiro mu Mana. Mutima wanjye wikomeza gusimbuka, mutima wanjye wikomeza kubyina, mutima wanjye turiza mu Uhoraho. Mutima wanjye wikomeza kureba ngo uvuge ngo bariya abana ntibaziga ngo kubera ko ndi umukene. Mutima wanjye menya yuko hari Imana isumba ibyo byose. Mutima wanjye humura, humurizwa n'iri jambo riri muri Bibiliya. Uhumurizwe nuko nzakomeza gusingiza Imana yo mukiza wanjye n'Imana yanjye. Mutima wanjye izera Imana. Mutima wanjye wikomeza kunyereka ko ku isi bikomeye, ahubwo ujye ubona yuko hari usumba byose, hari igisubizo dufite muri byose. Mutima wanjye kibone. Mbona Uhoraho muri byose mutima wanjye, singiza Imana muri byose mutima wanjye, kandi mutima wanjye ntushake kugundira iby'isi, ahubwo ureke nisingiririza Imana mu byiza Imana yangiriye. Ndashaka gusingiza Imana n'umutima wanjye wose, n'imbaraga zanjye zose, na roho yanjye yose, n'ubwenge bwanjye bwose, n'icyo ndicyo cyose kigasingiza Imana. Imana ijya kundema yizigamiye ibisingizo mu munwa wanjye, yizigamira ibisingizo mu mubiri wanjye, ariko ibyo byose ncibwa intege no kubona ko mutima wanjye wowe ureba iby'abatarabashije kugera ku iherezo ry'ubuzima bwabo, ukanyereka iteka iby'abatarabashije guhirwa n'ibyo bapanze, maze ukanca intege, maze ukangiriramwo amaganya. Nyamara mutima wanjye izera Imana kandi ukomeze kuyiringira, kuko nzakomeza kuyisingiza. Mutima wanjye wicika intege, mutima wanjye wigira ubwoba, mutima wanjye nyereka ibyiza, umpumuriza unyubaka, kandi unyereka ibinsana. Mutima wanjye waganiriye na benshi, wabonye byinshi, ariko ibyo wabonye byinshi ntibyaguciye intege. Komera mutima wanjye, ukomezwe nuko hari urugamba rwashyize kandi ntarabonaga ko ruzarangira. Komera mutima wanjye, ukomezwe nuko Imana yacu itabeshya, kuko ibyo yatubwiye izabisohoza. Mutima wanjye singiza Nyagasani. Mutima wanjye singiza Uhoraho, maze akumenyeshe yuko nta ndwara n'imwe idashobora gukira. Akwibutse yuko amaherezo y'urugendo ari mu nzu, kandi ko mutima wanjye uri igitaka uzasubira mu gitaka. Mutima wanjye winyereke iby'isi ngo mbyihambireho, ahubwo umva ijwi ry'umutimanama, wumve icyo Imana ikubwira, utege amatwi ikikubwira ukimbwire. Kandi mutima wanjye ntundwariremo, ntundwaniremo, ntunteshe umutwe, ntuntere ibibazo, ntuntere kurwara umutwe no guhangayika cyane. Mutima wanjye utuze, utegereze icyo Imana yagupangiye, kandi mutima wanjye umenye ko umunsi kizasohora uzishima. Mutima wanjye ibikemo ibyishimo, kandi wigumanemo icyiza. Mutima wanjye singiza Nyagasani, kandi umukomereho. Mbe mutima wanjye, ni iki kiguciye intege kandi ukangiriramo amaganya? Izera Imana, kuko nzagumya kuyisingiza, iyo mukiza wanjye n'Imana yanjye. Mutima wanjye
tuza utegereze gusohora kw'isezerano ry'Imana. Mutima wanjye komerera muri jyewe kandi ukomeze n'abandi, ukomeze n'abavandimwe banjye, ubakomeze ubabwira yuko hari Imana isumba ibyo twibwira byose, maze mutima wanjye uhumure. Ndaguhumurije mu izina rya Yezu, kandi ndakubwiye ngo mutima wanjye iby'Imana yapanze kuri njye bizasohora, ndetse n'ibyo umbwira buri munsi unganiriza, umbwira mu mutima, nibaza mu mutima, nganira nawe mutima wanjye, menya yuko byose Imana izabikorera kwiyubahisha, kuko ntiyigeze inkoza isoni na rimwe. Mutima wanjye narakubwiye, ariko ubundi ni ryari Imana yigeze inkoza isoni ku buryo natekereza ko n'ubu ngubu igiye kubikora? Mutima wanjye nakomeje kujya nkwibutsa ibihe twagendanyemo n'Imana ikadutabara kandi ikaturengera. Mutima wanjye nizere kubyibuka. Uzirikana bikeya ibindi bikagucika, ariko ibyo ufite ntibikubera ikimenyetso cy'uko ntibisigaye bizarangira. Mutima wanjye utuze uturize muri jyewe. Bwonko bwanjye nawe mutwe wanjye mukorane neza na mutima wanjye, kugira ngo njyewe wese mbe igikoresho cy'Imana, singira amaguru abiri, kumwe kuri hariya n'ukundi hariya, ahubwo ngira ukuguru kumwe, cyangwa se nshinga ibirindiro byanjye byose mu Mana nyamana. Mutima wanjye singiza Nyagasani, kandi roho yanjye ukomeze usingiza Imana. Nuko rero nanjye niyemeje gukomeza gusingiza Imana n'umutima wanjye wose, n'imbaraga zanjye zose, n'ubwenge bwanjye bwose, na roho yanjye yose, kuko Imana yambereye igisubizo mu bibazo. Mutima wanjye singiza Nyagasani. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amena.